Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo, umwami wacu. Tugiye gukomeza n'igice cya kabiri cy'ikiganiro twatangiye uyu munsi kigendanye n'amategeko, amategeko y'Imana. Ah, Twabonye yuko ubundi amategeko nyine abaho ibyaha biri, hari ibyaha amategeko, iyo hari icyaha hagomba kubaho n'itegeko. Ni ukuvuga ngo itegeko riza ritaje gukuraho icyaha kuko kiba gisanzwe gihari, ahubwo riza rije gushyira ibintu ku murongo cyangwa se gushyiraho ordre kugira ngo abantu batakomeza gukora ibyaha uko bishakiye, kandi nanone kugira ngo abanyabyaha bahanwe. Itegeko riba rije kwereka umunyabyaha mu by'ukuri riberaho gutera ubwoba umunyabyaha, kuko niba umuntu yatekereza gukora ikintu runaka urumva kimurimo, ariko kubera ko hari itegeko bigatuma atagikora. Nyamara twibukiranye yuko Imana ireba mu mutima, kandi Bibiliya iravuga ngo twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana, ndetse twese tuvukira mu byaha. Dawidi yaravuze ngo mu byaha ni mwo mama yambyariye, kandi tuvuka dutandukanijwe n'Imana. Ni ubwo rero dukeneye amategeko. Abantu bose bavuga ko bw'umubiri bakeneye amategeko, uretse mu bwami bw'Imana gusa. Abavutse ubwa kabiri nta mategeko bakeneye kubera ko baba batagikora ibyaha. Abagikora ibyaha rero bakeneye amategeko, ndetse si ngombwa ko bayasaba, ahubwo ugikora ibyaha uba wishyize mu butware bw'itegeko. Hambere rero twabonye yuko mu gice cya mbere twabonye yuko Imana yafashe amasezerano yose. Twabonye iby'amategeko n'ibindi byose muze kugikurikirana. Rero Imana yafashe amasezerano yose yagiranye n'Abisiraheli iyabumbira mu itegeko rimwe ry'isabato, ibaha isabato nk'ikimenyetso. Nyamara irababwira ngo ku isabato ntihakagire umurimo wose muwukoraho, ndetse Bibiliya yose ikagaragaza yuko umuntu ukoze ikintu icyo ari cyo cyose ku isabato yagombaga kwicwa. Umuntu wese ukoze ikintu icyo ari cyo cyose ku isabato, cyaba umurimo mwiza waba umurimo mubi, cyaba icyiza cyangwa ikibi, yagombaga kwicwa. Ni ukuvuga ngo icyiza cyangwa ikibi ni ubwenge bukomoka ku giti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi, aricyo cyaha. Rero ku munsi w'isabato cyangwa se mu buruhukiro, cyangwa se abari mu mwana muri Kristo, abamaze kuvuka ubwa kabiri, abanditswe mu gitabo cy'ubugingo, bamaze kwizera Yesu Kristo, babandi baba batakipfuye, babandi baba batakirimbutse, babandi baba batagiciriweho iteka, ntabwo amategeko aba akibagenga kuko ntabwo baba bagikora ibyaha nk'uko tubibona mu rwambere rwa Yohana. Uwabyawe n'Imana ntabwo aba agikora ibyaha. Abagikora ibyaha ni ukuvuga yuko baracyagengwa n'amategeko, kandi ntabwo baragera mu buruhukiro bwabo, ntabwo baragera mu buruhukiro bw'ukuri ari we Yesu Kristo. Nubwo bakwibeshya ko bakijijwe bagikora ibyaha, baracyagengwa n'amategeko, baracyari mu butware bw'amategeko, baciriweho iteka. Ntabwo aribyo bivuga, tuzagenda tubona amasomo menshi ya Bibiliya abisobanura. Tugiye gukomereza rero aho twari tugeze. Imana nyine yafashe bya bindi byose, isezerano rya kera ryose irifatanisha ikimenyetso aricyo sabato. Mu byahishuriwe tubona yuko hamenwe ibimenyetso bageze ku cya karindwi. Bamenye icya karindwi ngo cyari gifatanije bya bindi byose, cyari gifatanije ibindi. Byagenze bite? Mu ijuru habaye silence, cyangwa se igihe cy'umutuzo wo nk'igice cy'isaha. Ngo amenye ikimenyetso cya karindwi, ngiye kumva numva mu ijuru ngo ce. Ni ukuvuga ngo bishushanya wa munsi Yesu Kristo yari agiye ku musaraba, bishushanya cya gihe Yesu yari atanze cyangwa se yari apfuye. Nyamara ubugingo bukora icyaha nibwo bupfa.
ubugingo bukora icyaha nibwo bupfa. Yesu ntabwo yigeze akora icyaha, ahubwo hapfuye twebwe muri we, hapfa twebwe muri we. N'uyu munsi wa none iyo wemeye gupfira muri Kristo urapfa, imirimo ikaba irarangiye, nk'uko tubibona mu Byahishuwe nyine 14 umurongo wa 13. Nyamara abantu bagikora ni ukuvuga ko batarinjira mu buruhukiro bw'ukuri, nubwo baba baruhuka isabato, nubwo baba bigisha abandi by'isabato, ntabwo bumva icyo isabato Imana ivuga bivuze. Ni ukuruhuka nk'uko Imana yaruhutse ku munsi wa karindwi irangije imirimo yose. Imirimo yose igomba gukorwa muri gatandatu. Ibyaha bikorwa muri na wa muntu ugifite ikimenyetso nyine wavutse atandukanijwe n'Imana, wa muntu ufite ikimenyetso cya 336. Reka dukomeze turebe mu Kuva igice cya 31, turebe icyo birivuga nanone, ikomeza kuri uwo murongo bivuga 31 dore ku murongo wa 12 ngo itegeko ry'isabato Mose ahabwa ibisate by'amabuye biriho ibihamya. Uwiteka abwira Mose ati, kandi ubwira Abisiraheli uti, ntimukabure kuziririza amasabato yanjye, kuko ariyo kimenyetso hagati yanjye namwe mu bihe byanyu byose, kugira ngo mumenye yuko ndi Uwiteka ubeza. Nuko mujye muziririza isabato, kuko ari iyera kuri mwe. Uyiziruye ntakabure kwicwa. Kuzirura isabato ni ugukora umurimo uwo ari wo wose. Babandi bavuga ngo bari mu mirimo myiza, ngo bagiye ngo barimo baravura, ngo barimo ngo barabwiriza, ngo barimo ngo barimo baratanga kimwe mu 10 n'amaturo, ngo barimo no kubatiza ku isabato ntabwo byemewe, no gusurana ku isabato ntabwo byemewe. Yewe n'igihe cyo guhunga mu gice cya mbere ryo navuze, hari ibyo nibagiwe. N'igihe cyo guhunga isabato yakagombye kugera ugahagarara aho ngaho ugeze, ukazahava ari uko isabato irangiye. Nyamara mwaba mwagoswe barimo kubarasa, impande n'impande harimo kuvuga induru, abibukaga ko ari ku isabato ni bangahe? Niba n'uyu munsi wa none ujya gutya waba ufite umurwayi kwa muganga ugasiba amateraniro, uvuga ute kuruka ku isabato? Nta murimo n'umwe wemerewe gukorwa. Ukoze umurimo wese ku isabato, abaziriwe isabato yakagombye kwicwa. Niyo mpamvu ari isabato isabato ivugwa hano atari umunsi, ni Kristo. Ni Kristo niwe buruhukiro bwacu bw'ukuri. Niwe uvuga ati, ushaka kunkurikira niyiyange ankurikire. Kwiyanga rero ni ukwanga ubwo bugingo, ubwo buzima bukora icyaha, ntabwo ari ukwiyicisha inzara, ntabwo ari ukwigomwa ibintu runaka. Oya, dukomeze. 14 nuko mujya muziririza isabato, kuko ari iyera kuri mwe. Uyiziruye ntakabure kwicwa. Umuntu wese uzagira umurimo akora kuri yo azakurwe mu bwoko bwe. Mu minsi 6 aba arimo imirimo ijya ikorwa, ariko uwa karindwi ni isabato yo kuruhuka yerejwe Uwiteka. Gukora k'umuntu ubundi bigereranywa n'ibyaha. Imana ikintu idashaka ko abantu bakora, icyo abantu bakoze bagatandukana n'Imana, ni icyaha. Ntabwo ari no mirimo isanzwe mu by'ukuri. Nta nubwo rero irimo kubabwira kureka ino mirimo isanzwe, kuko twaribonye mu Itangiriro igice cya 3 umurongo wa 19, umuntu amaze gucumura
yisubiriye muri cya kimenyetso, yongeye gufata cya kimenyetso cya 666, imana yaramubwiye ngo uzaza urya wiyushya kuya kuzageza igihe uzasubira mu gitaka, kuko uri umukungugu, wavuye mu mukungugu nibwo uzasubira. Iyo mirimo ntabwo imana yigeze ibuza umuntu kuyikora n'umunsi umwe. Icyo imana irimo kuburira abantu, kubwira abantu ko batakwiriye gukora ku isabato ni icyaha. Kandi umuntu aruhuka rimwe, twabibonye mu itangiriro, mu kuva igice cya 21 twabibonye. Mu mwaka wa karindwi umugurano yagombaga kuba uw'umudendezo ntacyo yicunguje, ariko akagenda wenyine, ntajyane umugore cyangwa abana cyangwa ibiki byose yungukiye aho ngaho, akagenda wenyine. Aha ngaha rero n'ubundi imana irimo irababwira ko mu minsi 6 bagomba kuzaza bakora, ariko ku wa karindwi ni isabato yo kuruhuka yerejwe Uwiteka. Uzagira umurimo akora ku munsi w'isabato ntakabure kwicwa. Nuko Abisiraheli baziririza isabato kirazira. Kugira icyo ukora kirazira, ni amahame shingiro y'ijuru. Kirazira kugira icyo ukora ku isabato, kirazira kuba hari ikintu wakora muri Kristo Yesu, kirazira ko hari umurimo w'umuntu ugaragara mu kiruhuko cy'ukuri ari we Yesu Kristo. Mu bwami bw'Imana umuntu nta kintu akora. Abana b'Imana babeshwaho no kwizera, bakizera Yesu Kristo gusa, bakizera amaraso ye, bakishingikiriza ku gitambo cya Yesu gusa. Abakibigisha ko mushobora gukiranuka mu mirimo yanyu hanyuma ukazakizwa nabyo baba babeshya. Imana yakunze abari mu isi cyane itanga umwana w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Utamwizera amaze kurimbuka. Kandi gukiranuka k'umuntu, Yesaya yaravuze ngo gukiranuka kose bakiranutse ni ubushwambagara bwuzuye ibizinga. Imirimo y'umuntu nubwo yaba myiza iti, uwo mwambaro ntabwo wawutugukana mu birori by'umwana w'intama. Nubwo waba udakora ibibi, ukora ibyiza gusa, ntushobora gutunguka mu maso y'Imana. Mu maso y'abantu perfect, ariko mu maso y'Imana utekereze karindwi, ntabwo ushobora gutunguka mu maso y'Imana n'imirimo yawe, nubwo yaba myiza. Nongeye mbisubiremo, ku isabato rero nta kintu na kimwe cyagombaga kugira gute gukorwa. Urumva, ntakabure kwicwa. Nuko Abisiraheli baziririze isabato, bajye bayitondera mu bihe byabo byose, ibe isezerano ridakuka. Twibukiranye ko ahangaha ni mu isezerano rya kera, ibintu byose bikiri ibishushanyo, ibintu byose bikiri ibishushanyo. Iby'ukuri byaje mu isezerano rishya. Mu isezerano rishya ntabwo tuba tukivuga ibizaza, ahubwo mu isezerano rishya tuvuga ibyamaze kuba. Mu isezerano rishya turakonta inkuru y'ibyabaye. Mu isezerano rya kera babivugaga nk'ibizaza, bari bari mu bishushanyo, Aha ngaha barimo barahabwa isabato y'igishushanyo, nyamara yashushanyaga Yesu Kristo. Uburuhukiro bwacu bw'ukuri, wa wundi wavuga ati mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Atari ukuturuhura guhinga, atari ukuturuhura gucuruza cyangwa gukora ya mirimo isanzwe yacu ya buri munsi. Mu Byahishuwe 14:13 marayika aravuga ati andika, uhereye none hahirwa abapfapfiriye mu mwami. Umwuka araza arabishimangira ati ye, kugira ngo baruhuke imiruho n'imihati yabo, kuko imirimo yabo igiye ibakurikiye. Kuva igice cya 21 bakavuga ngo mu mwaka wa karindwi
ajya gukorera imyaka itandatu, uwo mugurano w'umuheburayo ajya akora imyaka itandatu, ariko mu mwaka wa karindwi ngo ajye agenda w'umudendezo ntacyo yicunguje ubuntu. Ariko ibyo yakoze byose n'ibyo yungukiye aho ngaho n'umugore n'abana byose abisiga aho ngaho agende wenyine. Kandi ayo mahirwe yazaga rimwe mu buzima bw'umuntu. Ntabwo washoboraga kongera ngo uvuge ngo naribeshye, nahisemo nabi, reka ngende noneho. Ntabwo byari bigishobotse. Umuntu wabaga yaramaze gutoborwa ugutwi. Hari abantu amadini yabo yamaze gutobora amatwi, bemeye gukorera amadini yabo iteka ryose. Hari abantu satani yamaze gutobora amatwi, bamenye ukuri, bagushikamiza imyumvire yabo, bagushikamiza imyizerere n'imyemerere yo mu madini yabo. Hari abashikamije ukuri k'ubutumwa bwiza, amajipo, kureka kunywa inzoga, kureka kugira gutya, guhanura, kujya mu mwuka, bya bindi byose bavuga n'indimi n'ibiki n'ibiki byose. Hari ababishikamije ukuri. Nyamara Yesu yaravuze ngo muzamenya ukuri kandi ukuri kubabature. Abamenye ukuri bakakwanga, iryo somo tuzaba duhora turisubiramo, bategereje gucirwaho iteka, nubwo baba badakora ibyaha, ibyo bita ibyaha. Kuko twabonye ko umunyabyaha udakora ibyaha si undi nta nubwo abaho. Kuko igiti twariye ni icy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi. Abantu rero amadini yabigishije kudakora ibibi bagakora ibyiza, bakumva yuko bageze iyo bajya, bakumva yuko ngo Imana izabakira. Ariko wibuka umusore w'umutunzi yaraje abwira Yesu, aramubwira ati ayo yose, ayo amategeko yose nayubahirije. Yesu aramubwira ati usigaje kimwe, genda byose ugurishe ubihe abakene uzunkurikire. Nta kintu na kimwe yigeze amubwira yuko akwiriye kuza akagira gute akazana. Oya, umusore w'umutunzi yaragiye gutyo biramunanira ngo agenda ababaye. Igitangaje, umusore w'umutunzi yari yaragize gute, yari yarubahirije amategeko yose. Nta nubwo ari nkawe ufite amategeko runaka yananiye, we yari yarayubahirije uko yayigishijwe. Mu gice gikurikiraho Yesu yahuye na Zakayo umunyabyaha, Zakayo umukoresha w'ikoro. Arangije aramubwira ngo manuka kuko uyu munsi ugomba kurara iwawe. Aragenda ajya kwa Zakayo, ajya gusangira nawe. Abantu bati do asigaye asangira n'abanyabyaha. Bariya mwita abanyabyaha baramutse bakiriye Yesu Kristo bazajya mu ijuru, mwebwe mukajya mu muriro. Niko bimeze. Bariya mwirwa muciraho iteka ko ari indaya, ko mudakora nk'ibyabo, ahubwo mukabahamagarira kuza gukora nk'ibyanyu. Baramutse bagize amahirwe yo guhura na Yesu bakamwemerera, yajyayo mugakomeza mukaza muvuga ngo do ngo arimo arasangira n'abapagani, ngo arimo arabasangira n'abadakijijwe. Nyamara mwebwe mukazarinda murimbukiye mu mirimo yanyu, mu gihe indaya idafite icyo yishingikirijeho irimo kuzamuka ijya mu ijuru. Kuko hari urundi rugero Yesu yatanze rw'umufarisayo wagiye gusenga. Aragenda atangira kubwira Imana ati ndagushimira ko utangize nk'abandi, njyewe ntanga kimwe mu icumi, niyiriza kabiri mu cyumweru, ngira gutya, ndetse simeze nk'uyu mukoresha w'ikoro. Urumva? Ba bandi bajya hariya bati twebwe turagushimira yuko Mana rwose ntabwo tukigira gutya, twari indaya ariko ntabwo tukiri indaya, twagiraga gutya ntabwo tukigira gutya. Ubu ngubu abandi ntabwo bajya biyiriza, abandi ntabwo bajya bakora amasengesho, abandi bariya bose baba bari bizi mu mirimo, ariko twebwe tuba twakuboneye umwanya, tuba hafi yawe, turakwegera, turushaho gusabana nawe, duteze amatwi, bakagenda bakabyina igisirimba,
bakabwiriza, bakava mu materaniro, bakava mu giteraniro kimwe bakajya mu kindi, bakaba aho ngaho, ingo zabo zikaba igitambo cy'ubwo bugoryi, mbisubiremo. Ugasanga umuntu yacikirije amashuri kubera ubwo bugoryi, ugasanga umuntu ni umukene mu buryo bufatika bw'umubiri kubera ubwo bugoryi, ugasanga abantu barimo barirwa abesikoro biyita abakozi b'Imana, bari babamazeho utwabo babahinduye nk'abasazi, urumva, ngo barimo barashaka Imana. Wa muswa we, urashaka Imana? Imana niyo yazimiye cyangwa ni wowe wazimiye? Rero n'ubundi Imana nubwo yabahaye amategeko ndetse igafata isabato ikayakubira byose, ikabikubira mu itegeko ry'isabato, ntabwo bigeze bayumva. Dukomeze dusome aha ngaha, turuza no gukomerezaho, turebe n'ahandi icyo bavuga, niba aya mategeko barigeze bumva icyo avuga mu by'ukuri. Bariya bose biriko bavuga yuko baririmba amategeko, ntabwo bumva icyo amategeko avuga. Iyo dukomeje twibukiranye ko turi mu kuva mu gice cyo mu gitabo cyo kuva, igice cya 31 guhera ku murongo wa 12, twari tugeze ku murongo wa 16, aho bavuga ngo nuko Abayisiraheli baziririza isabato bajye bitondera mu bihe byabo byose, ibe isezerano, bajye bayitondera mu bihe byabo byose, ibe isezerano ridakuka, ni ikimenyetso cy'iteka ryose hagati yanjye n'Abayisiraheli, kuko iminsi 6 ariyo Uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi, kuwa karindwi akarorera akaruhuka. Imana yashaka ko nk'uko Imana yari yashoje imirimo, abinjira mu isabato nta murimo wose, waba umwiza waba umubi. Ibyo dukomeza tubishimangire. Nuhura n'umuntu akakubwira yuko agiye gukora imirimo myiza, ujye umubwira yuko isabato itabyemera. Kandi isabato yashushanyaga Kristo, kuko ahangaha ni mu buryo bw'ibishushanyo, ni isezerano ryahawe Abayisiraheli. Ahangaha nta banyarwanda barimo, ahangaha nta banyarwanda barimo, n'andi mahanga yose shwi. Ariko abantu bafashe ibintu by'Abayisiraheli biyambura ibyabo, twebwe twari dufite ibyacu bitagize n'icyo bitwaye. Hari uburyo abanyarwanda babanaga n'Imana, amadini ataraza. Amadini aje twiyambura ibyacu, urumva, tujya kuraruza iby'abandi, tureka guterekera abakurambere bacu, tujya guterekera abakurambere b'abandi, tuva ku masezerano yacu tujya gufata amasezerano y'abandi. Yanarangiye by the way, atagifite agaciro, na ba nyirayo bayahawe yarabananiye, iryo sezerano ryarapfuye, ryararangiye, ntawe mbwiye gusubira guterekera, munyumve neza. Ariko abanyarwanda bemeraga yuko Imana ntacyo yabimye, icyo ni icya mbere, niyo mpamvu batasengaga. Bari bazi neza yuko Imana yabahaye byose. Niba Imana ibahaye igihugu cyiza, ikabaha abana, ikabaha inka n'ibindi byose, ikazaza ibaha imvura, bagahinga bakeza, niyo mpamvu basangiraga ibyabo nta mutima mubi. Ariko haza amadini, aza yigisha abantu yuko abantu bagomba gusaba Imana ibintu byose. Gusaba, gusenga ni ukutanyurwa, ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko utanyuzwe n'ukuri. Abanyarwanda rero babagaho banyuzwe, baravugaga bati niba Imana yaraduhaye byose twari dukeneye byiza byose, igihugu, abana, inka, umugisha w'imvura n'imyaka byose, ubwo ngubwo ikaba iduhaye ubuzima, amagara mazima, n'ubundi kizabona ko dukeneye izaza ikiduha. Nta n'imwe abanyarwanda bigeze na rimwe basenga Imana, nta n'imwe abanyarwanda bigeze bakora kirite zigenewe Imana, bakoraga kirite ahubwo zigenewe gukaruma imyuka mibi. None kirite zakorwaga zikaruma imyuka mibi,
amadini yaraje, abanyarwanda basigaye bakora kirite zigamije ngo gushimisha imana, ngo gutuma imana yururuka, yururuka kuvuga ngo ireka kugira umujinya, guhendahenda imana. Iyo mana ihendahendwa nta kintu ishobora gukora abantu batabanje guhendahenda, bagomba kwiriza kugira ngo ugire icyo ikora, bagomba kuyereka ko bababaye kugira ngo ngiyi imana yazanywe n'amadini. Abangaba twikomereza seje yacu y'amategeko. Ni ikimenyetso cy'iteka ryose hagati yanjye n'Abisiraheli, kuko iminsi 6 ariyo naremeyemo, ariyo Uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi, kwa karindwi akarorera akaruhuka. Amaze kuvuganira na Mose ku musozi Sinayi, Uwiteka amuha ibisate by'amabuye bibiri biriho ibihamya byandikishijweho urutoki rw'Imana. Nibyo abavuga by'amategeko rwose barabisoma bakabyumva, bakabisoma, ariko ntabwo bumva ikirimo. Harimo iki? Itegeko ry'isabato ari ryo tegeko ribumbatiye andi yose, ari ryo tegeko ryaje rije ari nka siri, sinzi ko ari ikimenyetso gifatanya, ari nk'ingufuri ifunga, sibyo? Ari nk'igifuniko cy'ayo masezerano yose kigashyirwa mu isabato. Itegeko ry'isabato ubwaryo riravuga ngo ntukagire umurimo wose, waba umwiza cyangwa umubi, kuko muri umurimo wose, iyo umurimo atari mwiza uba ari mubi, ukora kuri uwo murimo. Nyamara isabato nako idini nakigerageza gushaka kumenteninga cyangwa se gukomeza gukurikiza amategeko, uzasanga abwira abantu kudakora bibi, ntabwo ariko bavuga. Ku cy'isabato aho baravuga ngo baruhuke. Baruhuka iki? Baruhuka imirimo yabo isanzwe. Mu by'ukuri guhinga si icyaha, gucuruza si icyaha, kwiga si icyaha, sibyo se? Iriya mirimo abantu bakora, dukora hano mu isi, ntabwo ari icyaha. Nyamara mu itegeko ry'isabato buriya nk'ikiruhuko, icyo Imana yabuzaga abantu gukora ni icyaha. None uyu munsi none abantu baruhuka imirimo isanzwe, ndetse bikabananira, urumva, bikabananira, bagatangira bagashyiraho ibintu bimeze nka exception, bagatangira bagashyiraho irengayobora, bakazishyiriraho, kuko Imana ntabwo nta exception yigeze ishyiramo. Yavuze ngo umuntu wese uzakora ku isabato umurimo uwo ari wo wose akwiriye kwicwa. Barangiza bakaza bakakubwira bati buriya kwa muganga barakora kubera ko baba barimo gukora imirimo myiza, ariko guhinga ntabwo ari umurimo mubi. Guhinga si umurimo mubi? Ese gucuruza ugiye kuba umurimo mubi? None se ko ubuze umuntu kujya kudoda niba atunzwe n'ubudozi, cyangwa ukabuza umuntu gukorera ikigo runaka, ugasanga abantu barirwa bavuga ko ari abashomeri, nyamara baranze akazi ngo kubera ko ngo bakora ku isabato. Urumva, umurimo nta na rimwe wigeze uba icyaha, nta na rimwe. Ariko abanyedini kubera kutumva icyo itegeko rivuga, bafashe umurimo bawuhindura icyaha, bakayikora mu minsi yose, byagera ku isabato ugahinduka icyaha, ndetse n'uwukoze bakamuca. Ubwo ndavuga abakiruhuka isabato, abakiruhuka ku isabato. Isabato y'ukuri ni Kristo, niwe wenyine ushobora kuturuhura. Naho isabato nk'itegeko nta muntu byigeze biruhura, kuko batigeze banabyumva. Reka twihute dusoreze iki gice cya kabiri muri Ezekiyeli igice cya 20. Yenda
duhere ku murongo wa umurongo wa 21. Mu by'ukuri iki gice cya 20 wabona umwanya yagisoma ukareba ukuntu abahawe amategeko abayisiraheli bagomeye Imana bitari rimwe, bagomera Imana bitari kabiri, bagomera Imana bitari gatatu, kandi kugomera Imana bishingiye ko batumvaga mu by'ukuri icyo amategeko avuga, ngo bakazirura isabato. Kuzirura isabato bivuze ko bakoraga. Gukora kandi gukora none se ubundi nko mu butayu bakoraga iki? Mu butayu abayisiraheli bakoraga iki? Ntabwo bahingaga. Mu butayu nta kintu na kimwe, ariko muri iki gice cya 20 n'ubundi busange no mu butayu aratangira avuga ati muri Egiputa mwagize gutya, mu butayu mugira gutya, ariko ngirira izina ryanjye. Nanga yuko abanyamahanga babakikije, urumva, bashobora gusuzugura izina ryanjye. Ntiyabarimbura, barakomeza nko ku murongo wa 14 avuga ngo ariko nagiriye izina ryanjye kugira ngo ridasuzugurwa imbere y'abanyamahanga abo nabakuye imbere. Urumva, ariko dukomeze hasi yenda muze kugisoma cyose. Bagiye bagomba bazirura isabato. Urumva, ya sabato yari ibumbatiye isezerano ryose rya kera ryose, isezerano ryose, ya masezerano yose bari baragiranye, Imana yari yajyanye na Aburahamu, yari yajyanye na Yakobo, yari yajyanye na Isaka, yari yaragiranye na yose yaraje iyabumbatira mu itegeko rya kane ry'isabato. Urumva, niyo kashe yakomezaga intuza, niyo kashe yari iri ku isezerano, niyo kashe y'Imana yari iri ku isezerano rya kera, kuko isezerano rishya ntabwo turarigeramo. Isezerano rishya ryo kashe iriho ni amaraso ya Yesu, ni amaraso ya Yesu. Iyo uhereye nko ku murongo wa 23, 21, ngo ariko abana babo nabo barangomeye ntibagendera mu mategeko yanjye n'amateka yanjye, ntibayakomeza ngo bayakurikize, kandi ariyo abeshaho uyakomeje. N'amasabato yanjye barayaziruye, maze mvuga yuko nzabasukaho uburakari bwanjye, nkabamariraho umujinya wanjye. Bari mu butayu, mu butayu baziruye isabato. Mu butayu ntabwo bahingaga, mu butayu ntabwo bacuruzaga, yewe mu butayu sinzi icyo bakoraga rwose, kuko no kujya n'amanu ntabwo ku isabato yabonekaga. N'amanu bagombaga kurya ibyaraye, bagombaga kurya ibyaraye. Imana niseriye ku kintu cyitwa isabato, kugeza aho ku isabato itashoboraga no gutanga manu. Dukomeze ngo n'amasabato yanjye barayaziruye, maze mvuga yuko nzabarimburira mu butayu. 22, ariko nageruye ukuboko kwanjye ngirira izina ryanjye kugira ngo ridasuzugurwa imbere y'abanyamahanga abo nabakuye imbere. Nongeye kubarahirira mu butayu yuko nzabatataniriza mu mahanga, nkabateragana mu bihugu, kuko batakomeje amategeko yanjye, ahubwo amategeko yanjye barayanze, bazirura n'amasabato yanjye, kandi amaso yabo akurikirana ibigirwamana bya basi. Nuko mbaha amategeko. Umva umurongo wa 25 nongendera ubundi hano cyane. Nyuma y'uko abahawe amategeko bayanze, abananiye uruhenu, ariko sinzi niba wumva gutsindwa uruhenu. Ni ukuvuga ngo
amategeko yarabananiye, barayanga, neza neza arababihira, baragenda, ahubwo bisubirira mu bigirwamana. Imitima yabo yisubirira mu bigirwamana. Urumva? Ntibavuga ngo bisubirira mu bigirwamana, ni ukuvuga ko hari igihe bari babirimo. Ni ukuvuga ngo ni hahandi n'ubundi Imana irashaka kuruhura abantu mu buryo bwayo, ariko abantu bagakomeza kugira gute? Gukora imirimo, bagashaka kwemerwa n'Imana mu buryo bwa Kayini, atari mu buryo bwa Abeli. Nyamara Imana yabwiye Kayini iramubwira ngo urakajwe n'iki? Nukora ibyiza ntuzemerwa. Ibyiza nibyo Abeli yari amaze gukora, gutamba igitambo kiva amaraso. Ariko uyu munsi wa none abantu ntabwo bashaka kuruhuka, kwinjira mu buruhukiro bw'ukuri ariwe Yesu Kristo, barangiza bakavuga ngo bazajya mu ijuru. Nta juru mwajyamo, kuko inzira ijya mu ijuru ni imwe, ni Yesu. Ntabwo ari idini runaka, ntabwo ari ukwibabaza. Nushaka uzibabaza ushire mu mwuka, kuko kuriya kwibabaza twarabibonye ku musozi wa Karumeli. Kuriya kwibabaza, gusenga abantu bitera hejuru, gusenga abantu bataragurika hirya no hino, gusenga abantu baboroga basakuza, kuriya ni ugusenga kw'abasengaga Bali. Umusozi Karumeli, urumva? None niyo style abanyamadini bafashe, ni ukwibabaza, ni ugusenga bakora hirya bakora hino, ni ukugira gute, ni ukugira gute. Ariko Imana ntabwo isengwa kuriya. Imana nyamana ntabwo isengwa kuriya, kuko ngo isaha y'igitambo igeze, Eliya yegera urutambiro. Yari yamaze kurusana, yarabanje ngo ararusana, rwari rwarasenyutse, rwari rwarasenyutse. Hari abantu rero barimo gutambira Imana, bakayitambira ku ntambiro zubatswe n'amadini, urumva? Bakibaza yuko Imana ishobora kubyumva. Urimo uraterekera umuzimu, urimo uraterekera umudayimoni w'iryo dini ryawe. Eliya ku musozi Karumeli ngo yarabanje arasana igicaniro cy'Imana cyari cyaragize gute? Cyari cyarasenyutse. Nyamara ibicaniro bya Bali barenga 450 n'abasheri barenga 400, bose bakaba 450. Abo ngabo bari bafite abayoboke. Nyamara Eliya yari umwe wenyine mu gihe cye. Nubwo Imana yaje kumubwira ko hari abandi 70 bategeze bapfukamira Bali, ariko ni Imana yonyine yari ibazi. Uwari uzwi ni Eliya. Nibwo gutera ubwoba, nibwo gutera ubwoba nubona abavuga ibintu nk'ibi ngibi, ufite views imwe cyangwa ebyiri, mu gihe urimo kwamamaza ubusambanyi afite miliyoni, urimo kuvuga uburyo ki umuntu bakora imibonano mpuzabitsina, uburyo ki afite amatako meza cyangwa ibiki, urimo kuririmba za ndirimbo za bagisupusupu, ukabona afite abantu miliyoni zingahe. Wa muntu urimo kuririmba za gaswiki na zande, ugasanga bafite followers batagira ingano. Biriya umuntu wese burya bikwereka ngo niba umuntu aje agatanga ubuhamya akagaragaza ukuntu abanye n'umugabo we nabi, ukabona akurikiwe n'ibihumbi 20 mu munsi umwe, ni ukuvuga ngo biriya bihumbi 20, 18 muri byo nibura, sibyo? Bifite ikibazo kimeze neza neza nk'icyuriye watanze buriya buhamya. Niba umuntu aje akavuga yuko avuye ikuzimu, yicaga impinja, cyangwa se yakuyemo indi ijana, cyangwa se yatandukanye n'umugabo, cyangwa se ukabona kurikiranwa n'ibihumbi 100 angahe, abamukurikira bahuje amateka, baramwiyumvamo. Ubutumwa bwiza Yesu yigeze kuvuga ngo ariko ngo ninde wumvise ubutumwa bwacu?
abumva ubutumwa bwiza ni mbarwa, ariko ntacyo bitwaye. Reka dukomeze dusombe twihute. Makumyabiri na gatatu nako 25 umurongo naringezeho uravuga ngo kuko ngo nuko bamaze kunanirwa iby'amategeko, bamaze kuyanga, ibintu byose bimaze kudogera, isezerano baryishe, nuko mbaha amategeko ataboneye n'amateka atababeshaho. 26 mbaha amategeko ataboneye n'amateka atababeshaho, kandi mbandurisha amaturo yabo, kuko bacishije imfura zabo zose mu muriro, kugira ngo mbahindure ingegera, babone kumenya yuko ari jye Uwiteka. Ni ukuvuga ngo hari abantu uyu munsi wa none, abantu bakigendera mu mategeko, ni amategeko Imana yabaretse nyine bagendera muri ayo mategeko, n'ayo mateka urumva atabafitiye umumaro, kubera yuko banze amateka n'amategeko byera kandi byari bifite umumaro. Bamaze kubyanga rero, ababihawe, Imana irabareka barayoba. Urumva, Imana irabareka barayoba, Imana ngo irabareka bagenda banduzwa n'amaturo yabo, bya bindi bita abagitura. Urumva, banduzwa n'amaturo yabo. Umuntu ugasanga arimo arishingikiriza ku maturo, arishingiza ku kibamo icumi, arishingikiriza ku byo yakoze, arishingikiriza ku myenda yahaye abakene nayo ishaje. Urumva, arishingikiriza ku tuntu tudafite umumaro mu by'ukuri. Urumva, noneho ngo kugira ngo Imana ibagire ingegera, abantu banze kumvira Imana, Imana yageze aho ngaho irabareka babingegera. Imana yageze aho ngaho ibagira ingegera. Abantu banze kumva message yari iri mu mategeko, message ivuga ngo ntukagire umurimo wose ukora, ntukagire umurimo wose ukora. Niyo message y'itegeko, ntugakore. Imana yangije byose bishyira mu isabato, iravuga ngo ntukagire umurimo wose ukora. Nyamara amadini, abita abakozi b'Imana, abahanuzi n'ibiki byose, abahanuzi bo byabo twarabivuze, biteye isoni. Bose barimo barabwira abantu gukora. Nimukore, muzakora murinde murimbuka murimo gukora, kuko Imana, kuko kutumva icyo Imana ivugira mu mategeko yayo, Imana yabagize ingegera. Imana turinde kuba ingegera mu izina rya Yesu. Amen.